Nyuma y'ibyo hashize iminsi munani ajyana Petero na Yohana na Yakobo azamuka umusozi ajya gusenga.
numva gafita amafaranga menshi cyane ajya kurya ubuzima yeme na firingi agira inshuti nyinshi bitewe n'ifaranga ntibamugira inama barya umutungo we habaye umusore umwe wavuye kwa se ajya mu gihugu cya kure kwinezeza nyuma gafite amafaranga menshi cyane ajya kurya ubuzima yemwe na firingi agira inshuti nyinshi bitewe n'ifaranga ntibamugira inama barya umutungo we inshuti ziraza kandi ziriyongera barya umutungo wose umusore abireba abakobwa baraza baraza barya umutungo wose umusore abireba ababyeyi baraza baraza barya umutungo wose umusore abireba abantu bose baraza ibintu bimaze gushira inama yo kuragira ingurube inyuma yaho genge uraza inyuma yaho jiji inama inyuma yaho yesu yaho inyuma yaho genge uraza inyuma yaho jiji inama inyuma yaho yesu yaho ati reka maguru genge kwa data mubwire ko nacumuye umubyeyi we yamuboneye kure impuhwe za kidezi umubyeyi we yamuboneye kure impuhwe za kidezi umubyeyi we yamuboneye kure irinde abana n'abibagije umubyeyi we yamuboneye kure irinde abana n'abibagije uko niko bimea nezeba kuguwa uze abonetse uko niko bimea zimundu kuguwa uze abonetse ibyashoka ko
Nateka aliye kure yawe none mami turagarutse Byashoboka ko Nateka aliye kure yawe none mami turagarutse Byashoboka ko Abenshi twahindutse akahebe none mami turabarire Yeah.
ese miserite weho muri mwanya nagira ngo ambasade tujye juru maze dufatanyiriza hamwe gusoma igitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka mu gitabo cya 9 turahera ku murongo wa 28 bitewe n'uko ntekereza yuko ahari tumara akanya gato yatwicaye maze duse nabaruhura intege ndetse tubikore no mu buryo bwo kuramya Imana kuko umuntu wese ubashye ugenza gute uramuhagurukira siko bimeze ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka mu gitabo cyawo cya 9 umurongo waho wa 28 kugeza ku murongo waho wa 36 haranditswe ati hanyuma y'ibyo hashize iminsi 8 ajyana Petero na Yohana na Yakobo azamuka umusozi ajya gusenga agisenga ishusho y'amaso ye ihinduka ukundi n'imyenda ye ibumyeru irarabagirana abantu babiri bavugana nawe ariwe Mose na Eliya baboneka bafite ubwiza bavuga iby'urupfu rwe urwo agiye kuzapfira i Yerusalemu Petero n'abari bari kumwe barahunikiraga bakangutse rwose babona ubwiza bwe burabakirana n'abo bantu babiri bahagararanye nawe nuko bagiye gutandukana nawe Petero abwira Yesu ati databuja ni byiza ubwo turi hano reka duce ingando eshatu imwe yawe indi ya Mose n'indi ya Eliya yabivugiye atyo kuko atarazi icyo avuga akibivuga igicu kiraza kirabakingiriza bakinjiyemo baratinya ijwi rivugira muri icyo gicu riti nguyu umwana wanjye natoranije umwumvira iryo jwi ricecetse babona Yesu ari wenyine barabizigama ntibagira uwo babwira ikintu cyose ibyo babonye mugihagaze ndagira ngo turebere hamwe insanganyamatsiko itubwira ngo mbese uhagaze ute mu rugendo rwawe mureke duce bugufi maze dusenge data twese uri mu ijuru uciye bugufi muri uyu mwanya turagupfukami twibutse ko ari wowe muri wacu twibutse ko ari wowe waducunguye dushyize hejuru izina ryawe izina ryawe ryaragucyubahira reka data mwiza uvugane n'umutima wanjye ndetse mvugiremo kugira ngo ku musozo w'ikibwiriza haboneke abantu bafata umwanzuro mu mitima yabo bagukurikira badasubira inyuma tubashishe gushikama kandi tubashe kuba maso izina rya Yesu.